Bene data tunejejwe no kubatumira kuri wa gatandatu tariki ya 16 z'ukwa gatatu 2024 mu gikorwa cyiza cyo kwamamaza umwami wacu Yesu Kristo kuri Dove saa 8 ni karibu mwese abafunda Yesu mutuzanire n'abataramwakira kugira ngo bamwakire izina rya Yesu rya mamari Yesu ashimwe mukomere Yesu amashyi Amen Impamvu vuze ngo mukomere Yesu amashyi nuko abantu benshi abanyarwanda benshi munzi nerekana filime ya Yesu mu gihugu hose nzenguruka mvuga ngo mukomere Yesu amashyi kandi koko mwagiye mu yakoma kandi koko mwagiye mubona imigisha kandi koko benshi barakijijwe ndabatumiye rero ndabatumiye aho mwabonye filime ya Yesu mu gihugu hose nyerekana ndabatumiye nimuze kuri Dove ku gisozi muri Pentecote ADPR Dove ku gisozi kwa gatandatu tariki ya 16 z'ukwa gatatu tubahaye ikaze mwese abakristo mu matora atandukanye muzaze n'abadasenga muzaze abantu mwese tubahaye ikaze mu izina rya Yesu amen bene data nshuti bavandimwe turabatumiye kuri Dove Hotel wa gatandatu saa 8 mu gikorwa cyo gutangiza umushinga wo kwerekana filime ya Yesu turabatumiye muzaze muri benshi mutumire n'inshuti zanyu murakoze muraho neza nitwa Jean Paul Kimanuka nifuje kubatumira ku itariki 16 z'uku kwezi kwa gatatu kuva ku isaha ya saa 8 kugera ku isaha ya saa 11 z'umugoroba mu munsi mukuru wo kutangiza ku mugaragaro igikorwa cyo kwerekana filime ya Yesu mu ntego nziza iri mu muryango Jesus Film Project Africa Partnership. Turabatumiye muzaze muri benshi.